Ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV, uyu ni Jay Squeeze wa mipango. Nagiraga ngo niganirize aba social media influencers dore ko nacyo gisata ngaragaramo cya social media. Nongera kubibutsa ko muri iki gihe twibuka genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 atari wo mwanya mwiza wo gufata account yawe yo kuri internet ngo uyideactivating cyangwa se ngo ntiwongere gupostinga. Uyu wari wo mwanya mwiza twagakwiye kuboneraho cyangwa se guprofitiraho kwerekana amarorerwa yabaye mu mwaka w'1994 tuyamaganira kure ndetse tunakomeza gushishikariza abantu kuba bakomeza kuguma mu bumwe nk'uko leta yacu bitwifuriza ndetse turakomeza gukomeza kwiyubaka ndetse tunibuka ibyabaye byose. Ariko ari abandi ubona bari aho ngaho account yabo ntago akiri active, bamaze kuyakuraho no kuvuga ngo bategereje gusa ko icyunamo kirangira ngo bongere bakomeze gahunda zabo, ariko nyine ugasanga ntago bari muri gahunda yo kwifatanya n'abanyarwanda muri rusange muri iki gikorwa cyo kwibuka inzira karengane za genocide mu mwaka w'1994. Kuri njyewe ku bwanjye ku giti cyanjye nabasabaga rwose abo duhurira muri iki gisata cya social media ndetse n'abandi ba social media influencers bose mwokabyaramwe, nimukomeze kurebera cyangwa se guceceka. Uyu wari wo mwanya mwiza mwari mubonye wo kugira ngo mutangarize amahanga yose ndetse n'ababandi babyica nkana babyirengagiza babivuga ukundi bose bagatangira kubireba kuko mwahagurutse mwashize amanga mugatangira mukavuga ibyabaye, kuko ibyabaye byo si umugani ni byabayeho bya nyabyo. Sinzi impamvu rero umuntu yabura kuba yabivuga kugira ngo n'abatari babizi babimenye ndetse n'amahanga abyirengagiza cyangwa se yareberaga kirya gihe byabaga abashe kuba yabona agahinda n'akababaro abanyarwanda muri rusange dufite. Iri ryari ryo jambo ryanjye ndetse nanababwira ko komeza kwiyubaka ndetse muniyubaka.